Zaburi 35, uno murongo wawushyizeho ryari? Umurongo nawushyizeho muri 2016. Uyu murongo ni muremure pe. Zaburi 35 ni make. Ni umuntu uba urimo gusengera nk'abanzi bawe cyangwa se abantu bashaka kukugirira nabi. Inspiration ahantu nayikuye ni mu ntambara. Mama yakundaga gusoma uyu murongo. Igihe cya Jenoside? Mu gihe cya Jenoside. Nkurikije ukuntu yabidusobanuriye, we yaratubwiraga ati: "Niba uri umuntu wizera Imana." Ngewe narasengaga, nkavuga uyu murongo, nkasengera abanzi banjye, nkavuga ati: "Mana, nicyo uyu murongo uvuga?" Ati: "Mana, wankubitira mbese wamfashe neza." Wumve ngo ni amasituation babaga bageze nka hano bakagakata, cyangwa se bakavuga ati: "Dore ya modoka y'abantu runaka baradusize, tugende." Byari birangiye. Niho navuze ati: "Kabisa uyu murongo." Nahoze nshaka tattoo, ariko nkavuga: "Se ndashyiraho tattoo idafite igisobanuro?" Ariko uyu murongo nahoze nakuze wumva mama.